Turongeye turabashuje nanone ni kuri Bwenge Driving School. Nkuko mubibona rero twatangiye akazi, abantu mwese mwifuza kwiga muhawe ikaze. Uyu munsi rero dufite abatumirwa hano batandukanye, murababona kabisa, bameze neza, metero bashyizemo nta kibazo. Aha, sasa rero tugiye gutangirira hano. Umusore witwa nde? Sulaimani. Witwa Sulaimani? Ntacyo musore, amakuru yawe? Neza. Witwa nde wowe? Nitwa Evariste. Evariste, amakuru yawe boss? Sawa. Wewe witwa nde? Eugene. Amakuru? Namuru, nitwa Patrick Erike. Patrick, ndakubona wowe ufite kontake. Ese uri mwarimu? Ndi mwarimu nigisha muri Rebero Driving School. Rebero Driving School. Nkuko mubibona rero, murabona ko imodoka ni nyinshi zirahari, moto irahari, byose hano turigisha. So rero turibaza ngo ese muri iki gihe cyari gishize mudakora byari bimeze gute? By'ukuri urebye nawe harashize igihe kinini cyane, ariko bitewe n'uko umuntu ibyo cya mbere ni ubuzima, tugomba kwirinda, ariko ibintu byose bigeraho bikarangira. Ariko ubu ngubu twishimiye ko tugiye gutangira tugasura mu kibuga, nawe bose urabona ni abanyeshuri. Yes, rero nk'uko mubibona byari bigoye koko muri iki gihe cyo kwirinda coronavirus. Hari abantu benshi bagezweho ingaruka zitandukanye, abarimu batandukanye, cyane cyane mu bintu byo kwigisha imodoka, murabona ko babifunguye igihe cyaragiye. So rero hano hari abanyeshuri batandukanye, hari abarimu, gusa turagira ngo byibuze utubwire se ubu ngubu muri iki gihe abanyeshuri bari kuboneka. Abanyeshuri ni ibintu bigaragara, kuko urabona nk'ubu tutari cyabyire, ariko urabona ko byibuze abanyeshuri bahari babashije kwitabira, kandi urabona ko n'abafite ubushake bwo kuza kwiga. Murabona ko ibintu bizongera bigasubira mu buryo nk'uko byahoze mbere. Cyane rwose, kuko n'ishusho nawe urabibona, hari abanyeshuri benshi cyane. Okay, turakomeje rero nk'uko bisanzwe. N'ubundi hano hari umuntu twari twasize twizigamiye, nk'uko mubizi, n'ubundi gender ntago ijya ibura ahantu hose. Watwibwira niba bitakugoye? Banyita Raduce Minasi. Witwa Raduce? Nawe uri umunyeshuri waje kwiga? Biriko biraza neza cyane kabisa, nta kibazo. Ese wowe amakuru yo kwiga imodoka waba warayakuye he? Kuri Bwenge Driving School twigishiriza online, twigishiriza hano ku kibuga nk'uko mubibona. Ese wowe amasomo dutanga kuri YouTube warayabonye? Narayabonye, ni nacyo cyatumye ngira umuhate wo kwita nza uvuga ati reka mfata namba ndamwandikira umwarimu. Ubu ngubu nta kibazo kabisa, ibintu biragenda neza. Ese Bwenge Driving School ukurikije ibyo wabonaga yigisha kuri YouTube, ukanamubona kuri tele, ubona hari aho bitandukaniye, bimeze bite? Ni ibintu birenze sinabona uko mbivuga, n'abantu bazagenda babyibonera, ntarinze kuvuga. Bivuze ngo washishikariza n'abandi banyeshuri kuba baza ari benshi bakaza kwiga? Cyane rwose. Sawa, urakoze cyane. Musore, wowe bimeze bite? Ni sawa, kwa Bwenge huyo wahageze ibintu birakemuka. Yaba iyo perimi bashaka ari natwe tuyishaka, twiteguye ko ibintu ni neza kabisa. Kwa Bwenge nyine ibintu byose biba bitunganye, epfa kuba ubundi kwa Bwenge wagezeyo. Rero nk'uko mubibona bose ni abatangabuhamya, mwabwirwa byinshi, mwakumva byinshi. Bari kwiga, bageze ku rwego rushimishije. Nawe uramutse wifuza kwiga waza hano kuri Bwenge Driving School tukakwakira. Nimero ni za zindi mu kanya turaza kuzibaha. Rero nk'uko mubibona hano hari amakona yo kwigisha imodoka, arimo hano murayabona. Imodoka ubu ngubu igiye kuza icemo, abanyeshuri bacu hano tubigisha uburyo butandukanye. Hari parking hari, umunyeshuri agenda yiga step by step, akiga circulation, akiga amakona, akiga parking, mbese ibintu byose hano turabyigisha nta kibazo. Muramubona rero uyu munyeshuri nawe uri kwiga hano. Dufite abanyeshuri benshi batandukanye bafite ubumenyi butandukanye, mbese bageze no ku rwego rutandukanye. Tugikomeza rero hano nk'ibisanzwe, Patrick wa mwarimu wacu wo muri Bwenge Driving School, ndagira ngo agira umunyeshuri ashyiramo imodoka batwereke system bakoresha. Ndabona udupfukamunwa baratwambaye neza nta kibazo, bakurikije amabwiriza. Patrick, washyiramo umunyeshuri wawe mukagira bimwe mutwereka mu byo mugezeho. Murabibona yinjiye mu modoka na mwarimu arinjiye.
Yes, murabibona ko umunyeshuri rero yambaye sentire yubahirije amabwiriza na mwarimu yambaye sentire. Imodoka arayakije. Patrick, biragaragara ariko ko uyu munyeshuri ageze ku rwego byibuze. Umunyeshuri mubona amaze kwiga icyumweru n'iminsi ibiri. Icyumweru n'iminsi ibiri. Kandi ubu nta kintu amubwiye. Wow, byiza kabisa. Murabibona rwose kabisa ko imodoka arayihagurutsa neza nta kibazo. Meje rero ubu ngubu bagiye kutwereka uburyo kibakora parking kugira ngo nabantu wenda batabashije kuyibona ubushize uyu munsi babashe kuyikurikirana. Murabibona rero kuno parking biteye ni gutya. Tugiye kuganira na Patrick adusobanurire uburyo ki parking ikorwa, asobanurire uyu munyeshuri we ibintu byinshi bitandukanye mugiye kubyumva mu kanya hano. Patrick, umunyeshuri we adufasha ukamusobanurira uburyo parking ikorwa n'ibindi byinshi bitandukanye nk'uko musanzwe mubikora n'ubundi. Patrick, ese ibi ngibi ari gukora ubundi ni ibiki ko ndeba ajya imbere ajya inyuma bimeze bite? Ibi ngibi ubona hari ukuntu umunyeshuri asaba ko mu gihe cy'ikizami ntabwo imodoka ayikura hano muri uru ruhande ahubwo ayikura hano inyuma, ayivana hano inyuma. Ni ukuvuga ngo igomba kuba iparitse hariya iteganye iteganye na parking. Ok, hanyuma yavuye harakata akagenda asaye nk'aho yegera kuriya giti ku buryo zitaza gusigamo intera nyinshi. Ariko uyu nguyu amaze kubimenya nta kibazo, bitangiye kuza bitangiye kuza ku rwego nshaka ariko bitangiye kuza. Ok, hanyuma se ok, ntacyo ntabwo ari bungonge. Aho ni sawa cyane, aho naho urakatavura yose inyuze ibumoso bwawe, ubundi cyangwa n'ibikinjira aho ngaho. Ushobora gutangirira imbere ukagenda akantu gato byiza ku bitarenza nka santimetero n'eshanu. Haba hahagije ubundi ugasubira inyuma ugashaka uburyo wegera inyuma cyane. Wow, bivuze ngo kugira ngo umenye ko imodoka yagezemo hano imbere wabireba gute? Hano imbere ushobora kuza ukarebera nk'uko navuze hari inyuma byose n'ibindi, ushobora kurebera kuri iki giti ushobora ko gisate imodoka kabiri kigabanyijemo kabiri. Ok, hanyuma yabonye bimeze bityo abona ko nta kindi kibazo gihari arareba akaba niba ya myanya nayo bisa nk'aho imodoka iri balance nyine ubona ko iri hagati na hagati bisanzwe ari sawa ubuzihoni. Ok, bivuze ngo ahangaha imodoka yaba yayiteretsemo neza ikizami cya parking yaba yakirangije nta kibazo. Rwose afanda abonye yashyizemo imodoka hano gutya aho kubaza ahubwo ahantu wigiye. Wow, nakubaza aho wigiye ubwo ni muri bwenge nta handi. Sawa,
Ubi cyagiye gukurikizaho no kuyisohora. Wow. Murabibona ko imodoka ari kuyisohora. Wow, byiza kabisa. Biragaragara ko umunyeshuri amaze kwiga neza yabifashe. Byiza cyane.